turabasuhuje mu mwese mudukurikiye abakurikiye Moise Gospel TV kuri channel ya YouTube. Mwese turabasuhuje aho muri hose. Rero turabiyegereje mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana, mu mwanya wo kuganira. Ndabizi neza ko hari byinshi tuza kuganira biza kutwungura kuruta ibyo twari tuzi, hari n'ibyo tuza gusobanukirwa. Rero ndabasuhuje aho muherereye hose. Rero dutangire twiragiza Imana kugira ngo Imana ize kubana natwe. Mu byo byose tugiye kuganira, Imana tujye imbere. Imana niyo byose. Mana nziza, turagushimiye kuba wemeye ko tubyuka amahoro tukirirwa amahoro. Uyu ni umwanya dufashe kuganira ijambo ryawe, wo kuganira nk'urubyiruko, wo kuganira nk'inshuti, kugira ngo umanuke Mana ubane natwe muri kino kiganiro. Imbaraga zawe Mana ziganze, uza wese kumva agira icyo akuramo. Tukweretse abaza kumva kino kiganiro bagira icyo bakuramo, ubaho umwete wo gusobanukirwa ibyo batari bazi no kunyoterwa ijambo ry'Imana. Urakoze Data yuko twumvise mu izina rya Yesu Kristo, amen. Rero turabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Uyu ni wa mwanya tujya tuganira nk'urubyiruko, ariko uno munsi turaza kuganira, twinjira cyane muri Bibiliya, turaza kuganira amagambo meza ajya afasha urubyiruko mu kwinjira mu ijambo ry'Imana. Ariko reka mbabwiye topic tugiye kuganira ivuga ngo kora neza. Gukora neza kwawe k'urubyiruko niho hazaza h'abana bawe. Igihe muri twebwe nk'urubyiruko twumva ko turimo turakora twishimisha, muri twebwe dukora kugira twishimishe, nyamara abazadukomokaho ntacyo turimo turabasigira nk'umurage, nk'ibyo ba data badusigiye kumenya ijambo ry'Imana, kuririmba n'ibindi byiza, cyangwa se n'indangagaciro. Mu gihe twebwe tutabifite nk'urubyiruko, abazadukomokaho hazaba harimo ikibazo. Hari ibyo tutaba twarabatoje, kandi numva urubanza ari twebwe rureba. Rero nk'urubyiruko icyo nageze tuganireho kuri uno munsi, tuganira ku ndangagaciro, kandi twibuke topic yacu ivuga ngo kora neza. Kora neza mu gihe cyawe. Tuzi uno munsi, ariko umunsi w'ejo ntabwo tuwuzi. Rero turabasaba yuko nk'urubyiruko, nanjye ndimo, n'abandi muza gukurikirana iki kiganiro, dukore neza twiyubaka kugira ngo tuzagere ejo hazaza h'abana bacu, abuzukuru bacu. Biratangaje dukomeje kwitwara gutyo nk'uko twitwara, nta ndangagaciro dufite muri twebwe, nta discipline dufite muri twebwe. Abazadukomokaho sinzi ukuntu baba bameze. Ese muribuka yuko tudafite indangagaciro, nta jambo ry'Imana twamenya, nta n'icyo twakora buriya tudafite agaciro. Rero gukora neza kwacu, ikintu cya mbere tugomba kubanza kwiga n'indangagaciro muri wowe, ukagira kirazira, ukavuga ngo iki singikwiriye, niyo nagikora nanjye nkamera nk'abandi ntacyo nahungabana, ariko naba nishe izina ryanjye, naba nishe aho nkomoka, naba nishe izina ry'ababyeyi banjye, naba nteje urubwa ababyeyi banjye. Ariko gukora neza kwanjye hari abo bigira ishema, hari abo duturanye ntabasha kubakoza isoni. Ariko mu gihe muri wowe wumva ko indangagaciro muri wowe ugomba kuzireka, ugomba kutabikurikiza, nyamara biragora, ugenda wikandagira, wagera mu bandi ukumva ntiwisanzuye, banakureba ukikeka ikindi. Ariko nitugira indangagaciro muri twebwe nk'urubyiruko, abazadukomoka byanga byakunda bazakora neza kandi bazagendera mu nzira nziza. Ikindi ni ukubaha. Igihe muri twebwe tudafite kubaha, buri gihe tuzaferenga, nta na rimwe tuzigira dutsinda tudafite kubaha. Ko kubaha nibwo bukristo bwa mbere. Ubukristo bwa mbere bubaho, muzagende mubaze, muzasanga ari ukwemera Yesu n'umukiza, ko ari umwana w'Imana, no kwemera Imana. Ukwemera kwa kabiri k'umukristo ni ukubaha, ni indangagaciro muri we. Uriya ntiwaba uri umukristo utagira indangagaciro, ntibishoboka. Ntiwaba nk'umukristo utagira kubaha. Impamvu tuvuga ko wubaha ni ukuba warabanje kuri step ya mbere, ubanza kubaha no kumvira n'indangagaciro, aho ngaho ubasha kuba umukristo. Ariko ikibazo dufite muri ino minsi nk'urubyiruko ni uko tujye tubasha kwita abakristo, tukinjira mu bukristo tutari twagira bino bintu bitatu: indangagaciro, kubaha, ndetse no guca bugufi. Igihe tutari twaca bugufi muri twebwe ngo twubahe, ngo twumvire, tugire indangagaciro, bizatugora abazadukomokaho
bazakurikiza inzira yo kuvuga ngo twarakijijwe ariko nta bikorwa na kimwe cyerekana ko twakijijwe, nta kimenyetso na kimwe cyerekana ko twakijijwe. Ese ni ikihe kintu twakora ubu ngubu kugira ngo abazadukomokaho tubagirire isoko y'ahantu bashobora kuzakura uburere bwiza nk'ubwo ababyeyi baduhaye? Rero disipurine niyo ya mbere. Ntuzajya ugenda ukumva uri umukristo ujya ubanza wisa kuvuge se muri njyewe ubwanjye ndumva mfite disipurine, muri njyewe ubwanjye ndumva mfite indangagaciro. Hano ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ineza y'umuntu ngo niyo imutera gukunda, ngo kandi umukene ngo aruta umunyabinyoma. Buriya mu byo byose ushobora kuba wakiza, ariko hano ijambo ry'Imana yatubwiye ngo ariko ngo umukene ngo aruta umunyabinyoma. Buri ikintu cya mbere kibaho kidafite sansi ukivuga ukakikiza, ariko nyuma yaho ingaruka zacyo zikaba aricyo zigukomerana, ni ukubeshya. Kubeshya, iyo ubeshya umuntu wumva ko umwikije, wumva ko birangiye, ariko ahubwo wowe uteje ikibazo imbere. Ariko iyo uvuze ukuri abasha kubyumva, no ako kanya ntabwo abyumva, ariko nyuma aza kumenya. Kandi nta ngaruka yo kuvuga ukuri ibaho. Oya, iyo uvuze ukuri birarangira aho ngaho, nyuma nta kintu wikeka, nyuma nta kivumburwa ko wavuze ngo ukuri ngo urabikurikirana. Oya, uvuga ukuri umuntu akakuvuga ako kanya, ariko ukuri kuramenyekana. Ariko ikinyoma kikwibira uwo munsi ukaba umunyakuri w'ikinyoma, ariko bwacya mu gitondo ikinyoma kigahinduka ikinyoma, ukuri kugahunga. Hari ibintu bine bituranye ugomba kumenya nk'umukristo. Ikibi n'icyiza biraturanye. No munsi ujya unyura mu bibi, nyamara icyiza ni kibi. Ujye ureba umuturanyi wawe uvuge ngo nanjye niko nturanye ikibi n'icyiza. Ikibi n'icyiza kigenda uruhande rwawe. Iyo uhisemo gukora icyiza, ikibi kiba kiri uruhande. Iyo wibeshe gato ugatakaza gatoya, haleluya, iyo muri wowe utakajeho akantu gato ugatakaza ukuri, ikinyoma kiragufata ku kanya. Ni ukuvuga ngo ikibi n'icyiza biraturanye. Urupfu n'ubuzima biraturanye, nabyo biraturanye. Aho ngaho nicyo kintu ugomba kumenya. Niyo mpamvu ugomba gukora neza utitaye ku bizaba ejo, kuko ikibi n'icyiza biraturanye. Inshuti yanjye, kora neza mu gihe cyawe, kora neza. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo jya ukora neza hakiri kare, ngo kandi ujye bwira ngo usetse. Igihe muri twebwe twumva ko twahujwe n'ibibazo, tukumva yuko tugata, buri ikintu kigaragaza ko umuntu yishimye ni uguseka. Iyo usetse uba ukoze ikimenyetso yuko wishimye, bitavuze ko udafite ibibazo, ahubwo ujye ugerageza useke, ujye ugerageza wiyatureho ibyiza. Kuko ibyiza ushobora kuba uno munsi ubabaye, ariko ukavuga ngo ejo ndi kumwe nawe. Ntuzajya ubyuka mu gitondo ujye umenya yuko ari umugambi w'Imana. Ujye umenya ko hari icyo uwo munsi kiri bukoreke ejo kitakoretse. Niba ucya mu gitondo ugasanga uriho umeze neza, urabyuka bigakunda, uravuga bikavuga, uragenda ukagenda, uvuga ngo Mana shimwa, icyubahiro ni icyawe. Kuko twese ahangaha hari bamwe bafite ababyeyi, hari n'abatabafite. Ariko iyo ufite ababyeyi kuba ntacyo bikubwiye, nyamara ujya ushaka usanga ufite ikibazo. Hano hanze hari abadafite ababyeyi, hari abavutse batabazi, hari abakuze batabafite, ariko abo bose bajya begera Imana bakavuga ngo Mana ni wowe nzira y'ukuri n'ubugingo. Ese ababyeyi bawe ufite, abavandimwe bawe ufite, ujya ubaha akahe gaciro? Ujya ububaha gute? Kuko Imana yarabaguhaye kugira ngo bagufashe muri runo rugendo urimo. Ababyeyi bawe n'inshuti zawe n'abavandimwe bawe nibo bagufasha muri runo rugendo. Igihe badahari muri wowe watsindwa, hari byinshi ubura, hari byinshi utakaza. Ariko iyaba inshuti, abavandimwe bagenda mu isoko bakabagura, ndakeka muri twebwe icyo kibazo tukibaje. Dushobora kuba dufite inshuti nkeya mu buzima. Ushobora gusanga nta n'umubyeyi ufite, kuko nta mafaranga waba ufite yo kumugura. Ariko Imana dukunda ijya ikugirira icyizere ikaguha ababyeyi. Ahubwo umenya imbaraga z'umubyeyi wawe, kuko iyo bukeye mu gitondo ibihe birahinduka. Nakubwiye ngo icyiza n'ikibi biraturanye. Kora neza mu gihe cyawe, uvuge ngo ndimo ndakora neza, kuko ikibi n'icyiza bituranye. Basha guhitamo icyiza kugira ngo bya bihe, igihe naguye muri iki nshobora guhungabana, ariko hitamo neza. Topic yacu tuyibuka ni ugukora neza.
ujye ukora neza utavuga ngo runaka arandeba, ahubwo ujye ukora neza yuko ari byiza, ujye ukora neza yuko biciye mu mucyo, ujye ukora neza yuko wumva ko gukora neza, sinzi definition nabiha, ariko iyo ukoze neza muri wowe nta kindi kinyuma ujye utekereza yuko uva umutima wawe mu gucira urubanza. Ariko iyo dukoze nabi, cyambere tuba twiteranije n'abo twakoreye nabi. Muri society dutuyemo abantu badufata nabi, igihe muri twebwe tudafite icyizere cyo gutakaza, igihe muri twebwe dufite ubumwe, igihe muri twebwe dufite indangagaciro, nyamara bizatugeza kure. Ijambo ry'Imana rijya ritwigisha ibintu byinshi, ariko ndagira nkubwira ngo ibyo ukora byose bidafite ijambo ry'Imana ni nko kuvomera mu njerekani cyangwa se mu kindi kigega cyangwa se ahandi hantu ushobora kuvomera amazi ariko hatobotse. Uko ugenda uyashyiramo, uko ugiye uvoma inshuro ya mbere usukamo, inshuro ya kabiri ukagaruka ugasanga arimo aragenda ameneka. Ni ukuvuga ngo ikintu cyose dukoze kitarimo ijambo ry'Imana, kitarimo ukuri, tuba tumeze nko kuvomera mu kintu kimenetse. Ariko icyiza cyo kuvomera ahantu hafite ubuziranenge, ni ahantu uvomera igihe n'igihe ugarutse ugasanga icyo washyizemo kiracyarimo. Ni ukuvuga ngo igihe cyose dukoze ikintu harimo ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana rijya ritubikira byose. Icyo dukoze tubasha kumva kwihangana nk'abakristo, twasoma ijambo ry'Imana yakatubwira ngo tubabarire. Igihe muri wowe, ndagira ngaruke kuri aka kantu, igihe muri wowe wumva ko udafite kubabarira, ntabwo uri umukristo, urabyiyita. Ariko ikintu gikomeye mu isi ni ukubabarira. Yesu aza mu isi yahuye n'abantu benshi, abantu bakamukundira ko akora ibitangaza, ariko abenshi basobanukiwe yuko ari Yesu bagira inyota yo kumubona batakimubonye. Igihe yazukaga, abantu benshi niho bagize inyota yo gutangira Yesu, reka ndebe Yesu. Ariko uwo muturanye akubikiye byinshi. Ngaruke kuri aka kantu, buriya ntuzajya ugenda ukabona umuturanyi wawe, jya umureberamo ingeso nziza, jya umureberamo ibyiza kuri wewe, kuko uriya muturanyi akubikiye ibintu byinshi. Ikibi n'icyiza kiraturanye, ariko umuturanyi wawe akubikiye byinshi. Umuturanyi wawe hari byinshi Imana yamunyujijemo, agomba kuzaguherekeza. Hari aho umuturanyi wawe azakugeza. Ariko nubana nabi n'umuturanyi wawe, n'umukristo mubana mu nzu y'Imana, ntabwo mushobora kubana neza. Ikindi, tujye twirinda gucira abantu imanza, kuko situzi aho bihanira imbere y'Imana, tubabona bakoze iki, naho kwihutira kubagira inama tukihutira kubacira imanza, nyamara situzi aho bihaniye. Twirinde gucira abantu imanza, kandi nawe wibuke yuko gucira abandi imanza nawe niko bazazigucira. Ariko icyo nkundira Imana, tujya dukora ibyaha uno munsi tukabasha kujya imbere yayo tukihana, nyamara ugasanga twatakaje umwanya mwinshi tuvuga ngo Moise agira gutya, agira amafuta ya nabi, nyamara nshobora uno munsi kurara ndi imbere y'Imana naciye bugufi, nasabye imbabazi, nihana. Twirinde gucira abantu imanza, ahubwo twihutire kubwira abantu gukora ingeso nziza, twihutire kubwira abantu hati aha wakoze nabi, wakwihutira kuhakosora. Naho nitwihutira gucira abantu imanza, nta kintu tuba dukoze. Urugero rwumvikana neza, iyo mugenzi wawe ni urugero ashaka kuba yambaye nk'ipantaro icitseho cyangwa ishati, cyangwa yayifunze nabi ibipesu, ariko ukavuga ngo ndebera runaka, reba ntabwo azi gufunga neza ishati, umuteje abantu muri sosiyete. Ariko iyo ugenda ukamwegera ukamubwira ati ndabona wibeshye, wafungiye ahatariho neza igipesu, arakumva kandi abiha agaciro. Rero twese ntitubikora gutyo, tukegera umuntu ukamubwira ati ndabona iyo ubigenza gutya byari kugenda gutya. Ibyo bizadufasha nk'abakristo. Ijambo ry'Imana riganza muri twebwe. Ikindi kintu gishobora kuzadufasha nk'urubyiruko ndetse n'abazadukomokaho, ni igihe muri twebwe twiremeyemo ibyishimo n'umunezero, ni igihe muri twebwe twahimbaje Imana nk'abariho uno munsi, ni igihe muri twebwe twavuze ijambo ry'Imana nk'abariho uno munsi, kuko umunsi w'ejo si tuhazi. Gusa twubake igicaniro muri twebwe,
urusengero rwa mbere ni jyewe mo imbere, ni umutima wanjye. Igihe muri jye nabanje guhimbaza Imana muri jyewe nabasha kubitanga, ariko kuza ahangaha nkabikora kugira nereke abantu ko nabikoze, icyo gihe muri jyewe ntacyo mfite nabasha kuguha. Igihe muri jyewe nabashe kuririmba nkanezerwa, mbasha kubiha n'abandi bakanezerwa. Icyo gihe muri jye nabashe kwiga ijambo ry'Imana nkarisoma neza ngasenga, n'abaryumvisha aricyo babasha gukuramo. Inshuti yanjye, duhitemo neza, dukore neza mu gihe cyacu kugira ngo n'abazadukomokaho bazakore neza mu gihe cyabo. Twibuke gusigira abantu ijambo ry'Imana, kuko n'abaritangije uno murimo kuva wari waza hashize imyaka myinshi, si myiza ariko ni myinshi, bose baganira ijambo ry'Imana ryabagejeje kure. Gusa ikizakwereka ikintu gikomeye mu isi ni ikintu kirwana. Yesu batangiye kumurwanya akiri isezerano, atari yavuka. Kugera aho Yesu yavutse bamurwanya, Yesu akora ibitangaza bamurwanya, ariko niwe waducunguye. Ntibakajya kuvuga rimwe wumva ko ugomba gucika intege, nibakuvugaho gato ahubwo ujye ukurikiza kuko bakuvuze, urusheho gukora cyane, ubereke yuko ibyo bavuze bidahuriyeho n'uko meze. Rero igihe bakuvuze ukajya muri izo komanteri zabo ukabiha amatwi, utabasha gutekereza gukora ibindi byiza, oya, buriya abakuvuga bafite impamvu bakuvuga yuko hari icyo wagezeho, yuko hari icyo wakoze bananiwe. Rero nibakuvuga wowe bijya biguha motivation, ujye ugenda neza wemye kandi ukore neza kugira ngo ubereke yuko ibyo bavuga nyamara bashobora kuba baribeshye. Buriya abakurwanya bose si uko babona yuko utagira imbaraga, abakurwanya bose babona yuko ufite imbaraga muri wowe. Ijambo ry'Imana riganje. Buriya ntuzajya ubona uvuga abandi, ujye umenya ko wavuze akurusha imbaraga. Buriya n'abantu batunze avuga ati uyu muntu ndashaka kumuriganya ibyiwe, ntiyaza utunze ipantaro imwe ngo avuga uyu muntu ndashaka kuzamwaka iriya pantaro, ntacyo yaba arwana nacyo afite 10, ariko mu gihe ufite 50 umurusha, azakurwanya kugira ngo arebe ko yabikwaka. Ariko nawe ujye urushaho gukora cyane, ujye urushaho kwegera Imana, iri jambo ry'Imana rizadufasha. Nuko inshuti zanjye ndabashimiye, twibuke topic yacu twarimo tuganiraho, kora neza mu gihe cyawe, gira icyo usigira abazagukomokaho, gira ikintu ushobora gukora cyakwera abantu imbuto. Menya yuko icyiza n'ikibi ko bituranye. Kora neza uno munsi kuko ejo ntuhazi, kandi wibuke ijambo ry'Imana. Umuntu nakubwira ikosa wakoze, ukumva ko ugomba kwishyira hejuru, icishe bugufi wumve icyo wakoze ubashe guhinduka. Inshuti z'Imana, turabashimiye mwese mwarimo dukurikiye. Ijambo ry'Imana riganze muri mwebwe, ijambo ry'Imana rihumuriza imitima yanyu, ijambo ry'Imana biberere imbuto ndetse n'abazabakomokaho. Inshuti mukunda Moise Gospel TV, Imana yo mu ijuru ibahereza umugisha, mwe mujye mudukurikirana, ibitekerezo byanyu biratwubaka, ubufasha bwanyu muduha buradufasha. Ni ukuri ijambo ry'Imana riganze, kandi Imana yo mu ijuru ibagire neza. Barakoze.